kanya. Yes, Ariko se ngaho ngira inama, buriya kugira ngo umuntu amufate neza, amenye ako gasore kari kumwinjira mu rugo, buri muntu yabigenza ate koko? Sha nyine nari natetse, nari nahangayitse, nagutekeye, nari nzi ko utari buze. Oya, nta mpamvu yo guhanga. Ariko iyo utazi nari kukwica noneho. Cyane, ubu baza bari kumanika. Ariko nanjye nakoresheje uko nshoboye kugira ngo mbone umwanya wo Se kutambwiye ukuntu byari bimeze? Ya, byari biryoshye kabisa, cyangwa se kibi cyawe. Ni injoga shawe. Oya, ntabwo ari injoga. Sha nyine wakoze kuza, by the way. Shabwo rero reka, urabona ko nyine amasaha ari kugenda, reka nawe umusore, musaza utansanga aha ngaha ndabizi. Ikibazo Sinandikira. kandi muherekeje nyine. Ariko reka, ntabwo twagera tutagenda agafoto. Yego sha. Sha telefone yashaye ifotora neza. Ariko nawe uri mwiza. Sawa rero, uzagaruke, sibyo? Nzagaruka ahubwo buri munsi. Nakubwira wa musaza adahari. Nawe ntareba. Sawa. Turi kuri telefone. Nta kibazo. Bye. Sawa. I love you. Uri kunsaba inama? Inama. Hari ikintu ntekereje. Akazi kawe se nta kuntu ushobora kuba wagaporogarama ku buryo ushobora ukagenda ukaba wamara nka esomene mu rugo, usa n'umuntu wirwaje, warembye, oh, mbese nawe ku buryo nyine muri uko kuremba hari ukuntu wazareba akandi kantu, ubundi buryo wajijishamo ku buryo yanahamagara wa musore we akaba yagoma umutima. Uzi ko kantu kabako, ako kantu kaba keza. Yeah. Ukazi buriya nta kibazo, buriya ni abantu banyumva, kandi nubwo nanabibwira n'umuyobozi wanjye ntabwo yabigiraho ikibazo kirekire, kuko nawe ni umuntu w'umugabo. Ahubwo buriya ako kantu mbwiye ni Ariko ukabigiramo ubwenge. Mva. Ukabigiramo ubwenge, kuko nabo ni incaca. Urumva se bo baba batari gucungira hafi? Ahubwo ndaje, njyewe ndaje nkwereke, muri iyi minsi ngiye kureba ukuntu. Buriya hariho ukuntu umugore azajya akubwira, agusaba utuntu tumwe na tumwe, muti nta kibazo, ngo njyewe muri iyi minsi sinyimereye neza, ukora ibyo ushaka, urugo ni urwawe, muri ino minsi njye ntabwo meze neza. Kantu reka, nibyo byiza byo kugira inshuti. Kabisa, ku kantu Icyo ndumva gihe ariko uzabona ikibyishimo. Oya, nta kibazo, ku kazi bwo nizeye umwanya. Bo ndumva Arawu- byaba bihagije. Umva, ahubwo uko turi kumwe tuzajya dukomeza tunafatikanya rega. Tuzashaka n'akanya tuganire. Tunaganire. Rega ni akazi kaba kabiteye Nta ubundi se nihutaga- ntubizi ko twahoraga nta duhura nihutaga, si byo tugasangira byari n'akantu. biri ngombwa, si nacyo cyari kinzanye, ni uko numvise nyine nk'inshuti Ndabigushimiye. yanjye. Ariko ni ukuri ndagushimiye. Turi kumwe, turi kumwe. Ngabo rwose urankoreye, rega ni icyo abagabo tubera. Ah, nta kibazo, nta kibazo. Ni ukuri urakoze cyane. Ibyago Turi kumwe buriya. Okay. Mama Teta, Mama Teta, Mama Teta, ese ubu none hari hera arimo? Ah, yewe, umunaniro, yewe Mama Teta, ariko se noneho. Ah, kanze tekereza neza, wasanga nyamara yewe, ashyuhiranye ubundi ya bintu Innocent ambwiye, buriya ntiwasanga aribyo koko? Nyamara ibi bintu byo kwitondera, ibi bintu ngomba kugira, oya sinde kubyumva. Ese ko najyaga nza ngasanga hano, none nkaba usigaye nanayisuhuza ntanyikinze? Ibintu byo kwitondera, wasanga ibi bintu ari byo. Mama Teta, Mama Teta, saraharira Mama Teta. Karame. Burya urimo? Ndimo, nari njyana. Umeze ute? Bah, nyine n'umunaniro, akazi kaba kameze neza. Urankanguye nyine, umuhuye mu bitotsi. Si n'ibitotsi gusa, ko mbona utameze neza cyangwa warwaye? Umeze neza. Ntabwo ari neza, ariko ko mbona uri guhinduka? Ahubwo umuzanire icyo kurya. Sinageze ngo ndumva nshonje, ibyo nariye kare ndumva byanguye nabi, ndumva ntameze neza. Gusa rero njye nsubiye kwiryamira, ndumva nyine mfite ibitotsi biranyishe. Ah, cyubwo nanjye ndaje nshaka. Ntumfate wenda nk'umuntu ushatse kukuzanira amazina eda kugira ngo umenye uko utwara urugo rwawe. Ariko turi inshuti se? Sinzi, maze iminsi mbona akantu k'agasore kinjira hari iwawe kirasiku kirasiku, wazakora igenzura ukareba. Nibyo se? Yarahindutse, yarahindutse. Mbese ubundi abandi Se ntabwo noneho wagiye ku kazi? Ntabwo wagiye ku kazi? Oya. Ndumva ntameze neza, umutwe umereye nabi, amaso arimo arandya. Ntabwo meze neza, umunsi ntabwo nkajyaho. Ndumva ntimereye neza, ndumva ndwaye. Umunsi ntabwo njya kukagera. Ariko se ibi ni ibikirondo bikanga usigaye wiborosa uhagaze hejuru. Kaso byagenze bite ko mbona usigaye warahindutse? Ubu si biratangaje? None se Cyangwa ushaka kundeba mu mbese maso yanjye? kwiborosa hariya, kwiboroseza hirya cyangwa ukajya muri dushe byakugutwara iki? Niko ufite ikihe kibazo? Kamwihorere wowe. Ndabona atari ugusiba akazi, ufite n'ibindi. Ese ko nkubwira yuko nimereye nabi, aho kugira ngo unanduhure umutwe numva umereye nabi, ahubwo nkumva nawe uri gushaka kunsaza, bimeze bite? Ufite ikihe kibazo? Reka ngukorere massage. Eh? Bakorere Saje se massage. kabiri kangahe ubundi usanzwe uyikorera? Ariko waramutse. Ah, aha, byawe. Aza kuba mbireba. Gusa urya ni nanjye ubu naje. Ubu ndaje nanjye nkoresha imitwe yanjye ishoboka yose. Ndagufata tu. Ha, Byiha. Ubona bitoroshye, nawe biraza kunkoraho. Ese umugabo wanjye wiriwe mu rugo, gahunda nahaye Karimu, noneho ndabona dufatwa walayi. Cyangwa se umuhamagare, si umubwire ngo nuze aha. Noneho urumva. Mama Teta, Karame. Mama Teta, ntabara, ntabara. Bigenze gute? Umva, amaso amere nabi.